Nongeye kubatuza mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, ubuntu n'amahoro Imana yaduhereye muri Kiristo Yesu nimureke bikomeze bigwirire mu mitima yacu. Maze tumenye Imana, Imana y'ukuri, Imana itari za mana z'amahanga, itari Imana y'Abayisiraheli, itari Imana y'Abanyarwanda, itari Imana y'itsinda iryo ari ryo ryose, ahubwo Imana y'abantu bose. Imana yari mu ijuru n'isi, ya yindi tubona mu byakozwe n'intumwa 17, 24 bavuga ko itaba mu nsengero zubatswe n'amaboko y'abantu. Iyo ngiyo niyo dukwiriye kuvuga, iyo ngiyo niyo ikwiriye kuvugwa, iyo ngiyo niyo Mana nyamana, ibindi byose ni ibigirwamana. Ya yindi idakorerwa n'abantu, ya yindi idafite icyo ikeneye ku muntu kugira ngo ibeho cyangwa se kugira ngo igire icyo ikora. Ya yindi idakeneye ko n'abantu bayisenga kugira ngo ibe Imana, ahubwo ni Imana bayisenze, ni Imana batayisenze. Ni Imana abantu bariye, ni Imana abantu batari, ni Imana abantu bameze neza, ni Imana abantu batameze neza, ni Imana bimeze neza, ni Imana bitameze neza. Yego, ni Imana idahinduka, ni ya Mana idahinduka, idahindukana n'ibihe, niyo Mana y'ukuri. Muri aka kanya tugiye kuganira ku magambo make cyane avuga ku magambo dukwiriye kwirinda, amagambo y'ubuyobe. Nyamara abantu benshi bakomeje kugwamo, bakomeje kugenderaho adafite rimwe na kabiri. Ayo magambo ni ijambo rivuga ngo Imana iguhe umugisha, Imana iguhe imigisha, gusabira n'imigisha, gusabira n'umugisha, kugeza kuri wa mu hahandi abantu batera intambwe yo gusabira abandi ijuru, abantu bakagera hahandi rwose bavuga ngo Imana izaguha ijuru, Imana izaguha ubugingo. Mu by'ukuri iyo ubyumvishije amaso amatwi y'umubiri wumva ari ikintu cyiza cyane bagusaba ibi, ariko mu by'ukuri abantu bavuga ibyo bintu, abantu bagisabira abandi ijuru, abantu bakivuga ngo Imana izaguha ijuru, Imana izaguha ubugingo, Imana iguhe umugisha, ni ba bandi batigeze bemera yuko Imana yaduhaye byose muri Kiristo, ni ba bandi batemera ko dufite ubugingo muri Kiristo, ni ba bandi batemera yuko Kiristo wenyine ari we watugejeje mu ijuru, ni ba bandi nyine bagitegereje ijuru ngo rizaza bikaza nk'igihembo, ni ba bandi birirwa bakorera ijuru, ni ba bandi birirwa bakorera ubugingo, ubwo bugingo bavuga ngo Imana izaguha ubugingo, ni bwa bundi birirwa bakorera kugeza aho umuntu yumva yuko iyo umukoreye neza cyangwa se iyo umunejeje akubwira ati Imana izaguha ubugingo. Dufite ubugingo kubw'igitambo cya Kiristo. Iyo uvuze ngo iyo urimo gusabira abantu ubugingo, ubuhakanye ko dufite ubugingo muri Kiristo. Iyo ubayeho utegereje ubwo bugingo usabirwa n'abantu, ubwo bugingo ukorera, uba urimo guhakana ubugingo bw'Imana, Imana yaduhereye ubuntu muri Kiristo, Imana yahaye abantu bose muri Kiristo, ndetse n'imigisha ni uko Imana yaduhaye imigisha yose mu buryo bw'umwuka muri Kiristo Yesu. Abamaze kumenya gusobanukirwa ko twahawe imigisha yose mu buryo bw'umwuka muri Kiristo Yesu, ntabwo tubaho mu isi nk'abadafite umugisha, ntabwo tubaho mu isi nk'abafite icyo bakeneye. Oya, tuba mu isi mu mashimwe gusa, kubera yuko tuzi neza yuko nta kirenze Kiristo, nta kirenze Imana. Imana ubwayo yaratwihaye. Bibiliya hari ahandi ivuga ngo ni itarimanye umwana wayo izabuzwa n'iki kumubahana n'ibindi byose. Imana yaduhaye Kiristo, muri Kiristo duha byose.
mu Efeso gice cya mbere murongo wa gatatu karavuga ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ariyo na se ishimwe. Ego kuko yaduhereye muri Kiristo imigisha yose y'umwuka yo mu ijuru. Iriya migisha yindi basaba ubwo niyo mu mubiri ntabwo ari umwuka. Icyakora cyo imigisha yose y'umwuka, imigisha yose y'umwuka yo mu ijuru, imigisha yose ituruka mu ijuru twayiherewe muri Kiristo. Iriya migisha yindi abantu basabirana, iriya Mana itanga indi migisha mu buryo bivuye mu masengesho, bivuye mu mirimo y'umuntu, bivuye mu ki, ni ukuvuga ngo ibyo ngibyo ni imigisha y'umubiri ntabwo ari umwuka. Nyamara ntidukwiriye gushaka iby'umubiri. Abana b'Imana ntabwo ikibaraje ishinga, ntabwo aho umutima wawe uri, ntabwo imitima yacu ikwiriye komotana n'iby'umubiri. Imitima yacu ikwiriye komotana n'iby'umwuka. Uzasanga abantu ba iyo kuvuza ngo Imana izaguha umugisha, arimo arakwifuriza kugura imodoka, arimo arakwifuriza kugura inzu, ni byiza simbihakanye pe, ariko ibyo ngibyo wibizanamo Imana n'ubundi. Kuko abagura imodoka bose ntabwo ari uko ari Imana ibibibahaye. Ufite amafaranga wese yagura imodoka, ufite ubushobozi wese yakubaka inzu. Yego, ariko imigisha yose Imana itanga yayiduhereye muri Kiristo Yesu. Udafite Kiristo akaba afite ibyo byose ni nka nyamutunzi nyine. Birashoboka ko waba ufite byinshi cyane, byinshi ndetse ukibaza yuko ari Imana yabiguhaye. Ariko niba udafite Kiristo muri wowe, niba utizera igitambo cy'ubuntu twaherewe muri Kiristo, niba utizera agakiza k'ubuntu, niba utizera ko Imana yaduhaye ubugingo, yaduhaye ijuru, yaduhaye byose, ukaba ukibishakisha mu buryo ubu cyangwa ubundi, ndetse rimwe na rimwe ukaba utanga bya bindi wita imigisha wahawe ngo kugira ngo Imana izaguhe ngo ijuru, ugasanga bya bintu barimo kuvuga ko ari Imana yabibahaye barahindukiye bagiye kubikoresha. Yego, bagiye kubikoresha babihinduye igishoro cyo gukorera ijuru, babihinduye inzira, babihinduye ikintu cyo gushyira imbere. Yego, uzasanga umuntu avuga ati ngiye Imana yampaye umugisha. Yego, ubu ngubu mfite ibi n'ibi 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 ngibi, hanyuma ngo abikoresha ngo ashaka ubugingo. Ibyo bintu ntabwo bituruka ku Mana, kuko ibyo bintu bije gusimbura amaraso ya Yesu ntabwo bituruka ku Mana. Imigisha yose mu buryo bw'umwuka Imana yaduhereye muri Kiristo. Imana yaduhaye Yesu, yamuduhanye n'ibindi byose. Dukwiriye kubaho imitima yacu ishyitse hamwe, imitima yacu ishima Imana ko Imana ntacyo yatwimye, byose biduhereye ubuntu muri Kiristo. Ubuntu, ibyo ngibyo bizagabanya amasengesho y'urudaca. Abantu birirwa basenga Imana ngo nibahe ibi n'ibi, nibahe ibi n'ibi, nibahe ibi n'ibi, ntaho hari icyo yabimye. Kandi imigisha y'Imana noneho yanayitangiye, yayitanze ku bantu bangana iki bose. Icyakora cyo abatemera ubwo butumwa, iyo migisha ntacyo ibamarira, iri aho ngaho ihora itegereje yuko babyizera. Nta kindi rero ikeneye kuvuga ibi ni biriya bintu byo Imana izaguha ubugingo, Imana izaguha ijuru. Ibyo ni imvugo za Antikirisitu. Dufite ubugingo, dufite ijuru, dufite byose muri Kiristo. Ibitari ibyo ngibyo ni imvugo za Antikirisitu. Ibitari ibyo ngibyo ni inyigisho ziyobya, inyigisho z'abadayimoni,
nyamara abita abakozi b'Imana abasenga cyane abanyamasengesho ni iki bamaze kujya muri uwo murongo w'abadayimoni wo kubwira abantu yuko bashobora gusabira abantu ijuru warangiza basanga barimo baraseka abantu ngo bajyaga barya indurujesiya bakindurujesiya mu gihe cya kera niba uhamagara abantu ukavuga ngo muza ushobora gusengera niba ushobora gusabira umuntu ijuru kubera icyo gukoreye ubwo se utandukanye n'uwaryaga indurujesiya ntabwo bitandukaniye niba ushobora kuvuga ngo urasabira umuntu ubugingo kubera ibyo yakoze kubera reka nkubwire ibyo ngibyo niyo sisiteme ya indurujesiya yagutse mu bundi buryo yahinduye isura ariko niyo ngiyo kuko abajyaga gutanga n'ubundi amaturo ni iki izo ndurujesiya kugira ngo bababarirwe ibyaha kugira ngo bazabone ijuru bazabone ubugingo ni uko batizeraga nicyo cyabibateraga n'uyu munsi wa none kujya gusenga kugira ngo imana izaguhe ubugingo kujya kugira imirimo ukora kugira ngo imana izaguhe ijuru izaguhe ubugingo ni uko utizera bibigutera ntabwo ari ukwizera kwizera ntabwo ushobora kujyana aho ngaho kutizera nibyo bituma ubaho ubona yuko hari abo imana yahaye umugisha wowe ntawo yaguhaye kugeza kuri rwa rwego wumva ko ukwiriye guhora uyisaba umugisha uyisaba ijuru uyisaba ubugingo ariko imana yarabitanze kandi yabitangiye rimwe muri Kiristo komeze mugubwe neza umunsi mwiza turaza dukomeze na cya kiganiro twatangiye kivuga ko imana itica imana ntiyica pe imana yica imana irimbura imana izarimbura abantu ku munsi w'imperuka iyo ngiyo ni satani iyo ngiyo ni jenosideri ni imana y'abicanyi twabonye amagambo akakaye muri bibiliya avuga ngo murabizi Yesu wabivuze ngo muzi neza yuko nta muntu nta mwicanyi ufite ubugingo muri we imana yari ifite ubugingo Yesu Kristo ni ubugingo ntabwo yica ntarimbura kujya icyamukomokaho ni ubugingo icyamukomokaho ni ukubaho yakomokaho ni ibyiza kuko rero nabivuze aravuga ngo mbese birashoboka ko usoroma imbuto nziza ku giti kibi ntibishoboka ntabwo kurimbura kwica kugira nabi yego bishobora gukomoka ku mana rurema bikomoka ku mana yitwa satani ariko yamaze kwihindura nka marayika w'umucyo iyo ngiyo rero yica ikarimbura ikazarimbura abantu ikaba yararimbuye abantu mu gihe cya none ikarimbura abantu mu gihe cya Sodoma ni Gomora ikica abantu ahantu ikica abantu ahantu igategeza abantu abandi bakagenda bakamara abantu iyo ngiyo ni satani ntabwo ari imana itanga ubugingo ubuntu bw'imana n'amahoro yayo bikomeze bibane natwe kandi dukomeze dusobanukirwe biruseho tube mu isi tunezerewe iyi minsi mike yatumara mu isi iminsi ibarika ibarirwa ku mitwe y'intoki kwibaho utazi imana y'ukuri nesheke ni agahinda gakomeye nesheke niyo sheke ya mbere ibaho kubaho utazi iyo mana igira neza imana itica imana itarimbura ngo ubeho uzi ko ariyo data ariyo so ujye ugendana nayo wumva unezerewe wumva ufite umutekano ushyitse umutekano wuzuye hose reka nkubwire kutamenya iyo mana ni igihombo nicyo gihombo kibaho nimureke tuyimenye rero kandi si ukuyimenya nk'abayiga ahubwo yo ubwayo niyitwimenyekanisha ariko iyo ije isanga hari indi bakubwiye hari indi ufite mu bwonko bwawe hari indi ufite mu mutima wawe hari indi wigishijwe mu idini ryawe ntuyimenye Yesu ati dore mpagaze ku rugi ndakomanga umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura nzinjire dusangire
iyo ngiyo ntabwo iba kure y'umuntu ari we wese aho waba uri hose nihashaka haba ari mu kabari nihashaka haba ari mu kabyiniro nihashaka habe umva ibyo waba urimo gukora byose iyo ngiyo ntabwo iba kure yawe ariko iyo mu idini urabizi neza ko hari aho utagera urabizi neza yuko iyo mu idini iriya bakwigisha mu idini yo hari aho utagera hari abantu itegera bitewe ngo nibyo bambaye niuko bashokoje iyo ngiyo rero ntabwo ariyo mvuga ndavuga imana ibera hose icyarimo nuyakira izakubera umucyo nuyakira izakubera amahoro nuyakira izakuraho bya bindi byose wajyaga wibaza ukabigura ibisubizo umunsi mwiza mugubwe neza mu izina rya Yesu amen.